be? Eh? Uzi ko riteye? Pa wa wana banje uri he mwami uri he mutware. Eh cyane rwose. Dore imbogo dore mvubu. Amahoro y'Imana nabane nawe kuri iki cyogajuru TV agakanya muri kumwe na Shemfe uw'Imana the boy of mother and father I believe in God and Jesus mbanze nihanganisha abantu bagize ibyago mwihangane cyane ndetse nawe wishimye shima Imana kuburiho aka kanya harabo mungana harabo ruta harabo muri mu kigero kimwe barangije kuva mu mubiri ariko we shima Imana kuba ukiri aka kanya uyu munsi rero tubafite ibyiza byinshi cyane tuzatugenda tubatungura rimwe na rimwe uyu munsi tubafite surprise cyo kwibaza ngi surprise ni iyi Harahantu tugiye birasaba gutuza cyane mutuze bucece bucece turagenda bucece bucece hari umusore ugiye gutera ivi ese nimba biri bumuhire nimba biri mu bibo nka byawe ndibiri kwa kwantu mwino mise n'umusore uzwi nka Kanji Chris biravuga ko agiye gutera ivi ndetse n'uwitwa turi imbogo cyangwa se VAVA turi kugenda gake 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 turi ko twabagera wowe ntukure amaso ku cyogajuru TV Umusore uzwi nka Kanji Chris mu bintu bya comedy yavuze ati umukobwa agomba kumuterera ivi neza cyane ese biramuhira cyangwa nawe biramubera nka bya bindi biri kuba ku basore mwino mise bigenda bibajabuka aramwegereye aramwinteresheje kwabaguye gituma mwemwe uzi ko riteye kunzi bicyogajuru tibiro murabona ko umusore na wase byahangara reka tubegere turabona bari gushwana reka tubegere twumve salamu umusa salamu bimeze bite se nose na wemeye guseba kweri nose guseba na sebye ahubwo si waturutse nanyi byo nibyo ndi kwibaza oya bintu cyane wemeye guseba bireba sibyo ubireba bikakwambika amaririki twumvishije nguwe Kanji Chris ufite umunsi ugomba guterera inde dore imbogo ifi none wamenye aho ndi buri terere nitwa dore imbogo jewe kwa nitwa bijuru varatena ni ndu babwe ngo munyite dore imbogo kwa nari ndi imbogo ibyo bivuze ngo ngiye ndi dore imbogo ahubwo se kugira ngo gukatire bigenze bite kuki umukatiye ntago mwakundanaga muduhereza amakuru muri make oyo nose kuba twakundana wewe no tugenda mu byacu jewe amere rivi mu muhanda gute niyamagaye ngo abimbwire mu muhanda ariko umuntu abagomba gutungura buryo ntago umuntu yajya kugutera none oyo nari binyine twebwe ibyo ngibyo turaza kubivugana ubwacu tunapanga ibyacu wowe rero ikizo wagenda byacu tukaza kubikora ukwa none se kuba interview wandi ugashaka interview oya ariyo ariyo yari buza kandi cyane cyo none tubazi ibindi bisanzwe babaza nabyo kuko ni igikorwa kibaye abantu bose babirebanga kuba gukatiye ahubwo se wo byaki none se bankatiye umuntu none se barankatiye umuntu turi kuganira turi kumwe turakundana ankatiye gute none se kuki uteye ivi hari mu muhanda bakagukata wenda ntibyakunze cyangwa wenda byateye nuko yabyumvishe ariko ntabwo yankatiye dore imboga ibi bintu babivuga na covalenti njyase uje gutubaza interview cyangwa njyewe ibyo ngibyo kunterefi anunguye atabimbwe ntago nabyemera ubwo ese bundi abasore batera ivu babavuga hiki njyase umusore anerefi uzi ko acari mu cyaro ibintu by'amafi ntabibayo umusore yifasha teye ivu abanerefi se ndi mana ebura wasanga ruka bagukunda kandi cyane oya abari imitwe Nose mundi mwakundanye kuva ryane. Wewe ko tukuzi muri comedy, uyu muntu mwakundanye kuva ryane. Oye gye twakundaniye cyo ntaga ari ngombwa. Twebwe ibyacu turabizi ni kwibanga. Gutya nge nawe twarakundanye. None igihe cyakigeze nge navuga ati rekanze ntera ivi kugira ngo nyine nemeze ko ari uwanjye yemeye kunshingira. Irangira bigenze nyuma yuko byanze nyuma yuko byanze hagiye gukurikiraho iki kurukundo rwanyu turaganira kuko ntago twatandukanye turaganira turebe igikwiye turebe nibyashoboka ngo ngubwo nibyo tuzakora nibyo muzakora dore imbogo ibi bintu urabyumvuta njye ntago mbyemera kandi njye ntago nitwa dore imbogo njyewe Valentina
Ese utamuririmbe ya ndirimbo wamenyekanyeho cyane hariya mubwira ati ndirimbo gihagaze. Ubwo ariko se ko nahiririmbye ko twashe kare none cyo batutaririmbye. Mwaje byari ngiye kumwaje mbareba. Ibintu byose ko mwabikoze mbireba. Washe kare. Wagombaga cyangwa niwe waritena. Burana wakoresheje ibumoso kandi bakoresha iburyo. Nge byo buzi nabizi ariko ibintu ngiye mbikoze biko ku mutima natere ry'iburyo ry'umoso sibyo singiteho cyo nzi cyo nuko nari gutereza naye ibindi byo bindi byo mbyanye ibyanyu kabisa nawo kuba bigenze kuri yabyo ni ibintu bisanzwe bibaho kandi ntago ikiza nuko atabyanze ngavuge ngo nuko atankunda ahubwo nuko wenda wenda ibintu nk'ibyo atabyemera sinari nari ese Valentin umusore w'undura mukunda mu byukuri tega imodoka zahagaze moto zahagaze abagenzi bose bahagaze abantu bagomba kubireba rega abantu babuze kujya mu kazi ngenda mukunda se bivuze ko yasa kunerera ivi mu nzira mu muhanda mvuye ku kazi ngiye kurya saa sita arashate ivi mu muhanda ubwo simbya ni yagombaga kugutungura nk'umukunzi we ahubwo we kintu ukoze ni ukumuraburisha imbere y'abanyarwanda muri rusange aka kanya muri live tucyogajuru kiri ibi twabikurikiranye mwabigize ibanga ariko twebwe amakuru tuyakura mu nda y'isi ahubwo mugani wowe wabimenye ute oya ibintu bya bintu bya bizwi n'inshuti zanjye nazo nazibese naye nazibeshye ngo nantu runaka nkaba nagiye ahandi ubwo muramubuze yamuhita muzana kamera muza mwirukanka ngo muraje ngo muje kutureba cyane rwose bikwagombaga kuza kureba igikorwa kigiye kubera ibyo ngibyo sha ibyo ngibyo nibyo bibazo rero byanyu mufite ubu ngubu abantu baraza kugira ngo byanze ngo byagenze gute batangire bavuge byanze gute nino minsi ubundi hari ikibazo cye umusore wese uri kugerageza gutera ose byabakwanga kuza se abandi ni bande kuryama abandi se abandi ni bande wowe ntubyanze kumugaragara izuba riva abantu bose babi none se biriya bibaye ni ukubyanga arabyanze dakanda guhirikiye mu muhanda twese nabanza mbwe niba afite inzu nibwo aranerera ifi niba ari ntayo nago bivamo ufite inzu ibyo ni ibyanjye ubwo turaza kubiganiraho njyewe nawe tubyumvikane none se wenda bikubwira ngo ntanze afite abamotari bari guseka nase bari guseka iki niba ari nayo nyine ntago bivamo ntago byemera none se umuntu ntiyakujyana akagutungira mu ikode mu ikode si bike njye nzajya mbyara abana njyewe banyirukane mu nzu mburano mbajyana nirwo mbajyana ku murenge nk'aho umurenge ariwo wababyaye niba afite inzu agomba kunera ibi bari nayo ntago mbyemera cyane umusore udafite inzu ntago yagutera wapi cyangwa ntago umukunda ntago nyine namukunda ntago umukunda sinajya mbahe reka reka ok nyuma rero yuko umusore bamukatiye reka tubaganire se noneho tumenye ese batangiye gukundana ryari mana twibwire bibwire n'abakunzi b'icyogajuru TV ese urukundo rwabo ubundi rwari rumaze igihe kingana iki kugira ngo bafate risk yo kuvuga ngo barateranira amavi cyangwa se basezerane kuba bazabana iteka reka dutangire tubakira ku cyogajuru TV wowe kora subscribe ibintu bigende neza cyane murabona ko dufite abantu beza cyane reka batangire babibwira itangire bibwira abakunzi b'icyogajuru TV muri yanjyana yawe ujye ubikoramo muri bwa buryo bwawe ujye ubikoramo neza cyane rwose dore imbogo dore imvubu dore imara dore imbogo dore imvubu dore imara uzazurebe u Rwanda rw'abanyarwanda Wonderful. Reka twumve ni umusore nawe icyo turusha. Kanji wa kaka watsa kaka karukira ikibaka gasaka gisaka kabisa. Ese ubundi muri make urukundo rwanyu rwatangiye ryari? Rwatangiye ryari? Hashize amezi munani. Amezi munani mukundana. Uyu munsi wavuze ati ngomba guproposa vava. Na bivuze nyine nubwo bitagenze neza ariko nta kibazo gihari. Vava urabyumva? Nge mana yanjye uzi ko mana nyamasheke ntabwo ibyo bintu bijya bibaho bajya mu murenge bikarangira ibyo rwapfukamye ntabwo bibaho. None se ubundi umusore ufata risike yo gutera ifu ubundi umufata ute mu buzima bwawe ndetse no mu mitekerereze yawe? Kunyara afite urukundo rwinshi. Rwinshi cyane. Uyu musore ubu ngubu aragukunda cyane. Simbizi bari cyane none se ko aba yanunguye akasanira ivi na bizi kunavuga uramukunda cyane umuririmbira akaririmbo kamwe nimba umukunda koko
hakaze akushatse waririmbira umukozi ninyo mukobwa sinda ndagaswi imihanda yo sarayizi yene ndirimba aririmbira umukunzi wawe aza yisaseka igituza kagisetsa abanza kwitunganya nibimufata umwanya na icyogajuru tv umwaka no kwatwika tukashwanyaguza byatare mbo sasa rero uko bigaragara mwari muberanye fresh sibyo ariko igikorwa cyanyu uko mwagipanze uko mwabitekereje ntago bigenze neza eh ntago twabipanze twese ninge wabipanze ariko nyine hari giye upanga ikintu utabajije undi muntu ubo bizi ko bishobora gutakunda nkuko wabipanze wenda hari ukunda byumva ahubwo iki gisigaye bwo n'ugushaka cyo twumvikana akaba ari cyo dukora vava azwi cyane mu bintu bya entertainment mu gutanga ibiganiro bigiye bitandukanye wowe uzwi cyane mu bintu bya comedy ese vava mwahuje gute kahuje gute ni ibintu nk'ibyo nyine urumva ne interview n'umuri twahuriyemo twagiye gukora n'umujyamwe ari gukora interview eh wari wibagiwe ese muri vava ijambo rya mbere kanji yakubwiye ni iri Gente, kanji, shiwao. No ese jembe kwasi ransagaje kubundeba internet live. Niko kubwira ijambo rya mbere yakubwiye muhura munsi wa mbere. Nyambwe kwa munda. Wewe wamusubije gute? Ese mbona kugira ngo agukunda ukanga. Yarakubwiye ngai love. Uri kirize. Eh? Iyo nakubwiye ngai love you musubiza gute? Nje kwa nasho ngereza ndi kirize. Yumana kubwiye ngo I love you. Ndavuka ngwi. Musubiza ngo I love you too subiramo. I love you. I love you too. Too much. I love you. Nasa onje I love you too much umubwiye ngo iki? Yumana kubwiye ngo I love you too much. Too much. I love you so much. So much. Cyangwa tuma. Ni so much nyine ni ngoki. Ukunda cyane. Eh, okay, usanye icyongereza. Aza kwigisha icyongereza. Okay, umuntu yifuza kwenda kwa twiteze ko mugiye gukora ibintu byiza cyane kandi mukaba mugiye kumuproposa urugo rwanyu rukazaramba ariko birangiye bimese gutya. Wewe wavuze ngo umusore udafite inzungu ntago akwiye no kuguterera. Ese kuko niko bimeze? Mwiza bumva wakunda umusore ufite ibintu bya mirenge cyane. Oya, mpande bya mirenge ariko inzu. Inzu niyo ya mbere. Nose inzu kuki ukonta kunzu umusore aje kugutereta afite imodoka ariko ntanze afite nti wamwemera. Eh afite imodoka napfa kumwemera nako. Afite igara ariko afite inzu. Oya, nako namwemera. Kandi ndamaze kuvuga. Igara sigara nyabaki. Ndamaze kuvuga ko inzu uza iyo ya mbere. Nyine inzu niyo ya mbere. Eh ariko igare wapi? None se vava. Mwino misi birazwi cyane. Nta musore ushobora kugera kugigero cyo kuba yajya kuguterera ivi atari yakumenya kanje arakuzi ntabwo tuziranwe nyine bya bindi nyine birambuye ariko turaziranwe yegeza gusohokana se yakujyana ahantu mu gahoteli wenda mu maramo nk'amajoro atatu ego majoro yose majoro yose ubujye navuze bwo kukumenyamo se wabyumvishe n'ubwese kumenyana nyine ngo amenye wacu nange imenye wabo akumenya ku abakuzi umuzi gute yego ra gute wenda ubu bari kubyita gutanga avance avance si yiki wamuhaye avance nayo na avance yanyatse we nta avance yigeze umwaka ese ubundi wawiyumva ute iyo uri kumwe na vava sibyo uba wumva ukwiye kumuha urukundo rungana iki urwo mfite rwose mba numva narumuha kuko ndamukunda mba numva nishimye cyane cyane kabisa vava nawe wishimira shiri wawe numva si intego zanyu mu rukundo rwanyu ari izi ni intego zo kubana tukagira urugo rwiza tukabyara abana abahungu n'abakobwa ibintu nk'ibyo tuzabyara abana bangahe abantu b'inyamasheke
bizwiho kubyara abana benshi. Ndese wabyara abana benshi b'inyamasheke. Abashi bazwiho kubyara abana. Ahubwo nta numwe bafite. Rekareka. Ni gusanga batabyara kenshi na kenshi. Ubusi nawe kumuteye ubwoba. Ni inyama nyinshi zituma batabyara. Inyama nyinshi. Eh, rekareka. Uwo muntu yari inyama nyinshi ntago abyara. Ntago abyara. Ubu ntago ugirye inyama. Zirya gake. Ntago ugiye ubona filime ya byakinuka Sharifu. Byakinuka. Yo, umupfumu yarambwiye ngo umugore nari inyama arakosa. Ntabwo azabona urubyaro. Inyama zituma abantu batabyara se buriya ra? Kubeshya, niba abagabo bazikunda kugira ngo abagore batazirya. None inyama sheke se kwavuze ngo bamwe ntibabyara. Kandi nawe uriya ngo inyama sheke batabyara. Nawe ntabwo byara. Nge mvuka mu muryango w'abana benshi. Manyara batabyara. Eh, ari mu muryango w'abana bangashya. Njewe? Batatu. Batatu. Ako twari batanu babiri barapfa. Turi batatu. Tubucura njyewe. Uri bucura mu rugo. Ese ubundi iyo mama wawe yumvishe bavuga ngo dore imbogo. Babyita umukobwa we. Abifata. Mbere najyaga nyiririmba ahubwo akanuka. Kuki barakuririmba indirimbo y'Imana guririmba ibyo binyamaswa ngo byahe byose. Ese ubundi uretse indirimbo ya dore imbogo. Hari izindi ndirimbo waba ufite? Iroma, mpenza umani. Mpenza umani. Na Christmas. Turirimbire kuri mpenza umani. Na papa w'abana banjye. Papa w'abana bawe. Okay, papa w'abana bawe rero dore nguyu muri kumwe. Muririmbira ku karirimbo papa w'abana. Umureba neza. Papa w'abana banjye. Uri he mwami. Uri he mutware. Uri he papa w'abana banjye. Mwegereye namwe bakobwa mwegereye namwe. Uyu ni papa w'abana banjye. Mwegereye namwe. Uri kwiyumva ute bari kukuririmbira indirimbo. Ndashaka ko noneho iyi ndirimbo yimuririmbira unamukoraho. Akajya bifiringane. Hindukira ujye umuririmbire ujye unamukoraho. Ngo muririmbire usubiramo agatero kamwe unamukoraho. Nyirisani! Mukoraho nyine mubwira ngo alo papa w'abana banjye. Bikore ngo bikore byonyine akantu gato. Mureba mu maso nyine. Nyirisani! Soni ziki. Wowe bikore nyine nawe aba romantike. Kanje soni njyewe. Bikore nta kibazo. Ngirisane zo kureba n'umuntu maso ari ubu ngubu ntabwo muzajya murarana mu gitanda. Kumva se uzatwara amenyo yanjye nyine. Cyangwa nawe uzajya urarana igikoboyi. Oya, tuzatwara amenyo yanjye. Ese ubu ngubu ntabwo muziranye? Ni ku mugore wawe ntabwo muziranye? Turaziranye ariko ubwo ariko agira isoni. Afite isoni z'ikize zo kureba mu maso kandi muri kumwe. Nanjye nibyo mba ndi kwibaza. Ubwo duhereze ku iyo ndirimbo yindi wa wa wa. Yese. Iyo yindi wavuze. Mapenzi yo kwani? Mapenzi yo. Mapenzi yo. Mapenzi yo. Ariko haguruka ujye nakabyinamo gake. Ntabwo nkunda. Kuyiririmba gutyo. Kuyiririmba gutyo. Wicaye. Nyine ntabwo nkunda. Wege ugerageze. Ntabwo nkunda kubyina. Wege ugerageze. Urashonje. Wenda kugurira akantu nta kibazo. Mvuye ku kazi saa sita zose. Ni iki ukunda cyo kurya ngo nze kukigugurira? Nkunda ifiriti na zingaro. Ifiriti na zingaro? Ntose inyamasheke? Nkunda ari nkoko, nkunda n'ifi. Ukunda n'ifi? Muri make umusore agusohokanye, ntakugurira ifi, ntakugurira ifiriti, muhita mushwana. Ibintu byose. Ngo muririmbira ku karirimbo uhagaze konyine we nibirangira ibindi ubimbaze nge ndirimbo yese mapenzi yawe mani cyangwa papa w'abana wanjye papa w'abana bawe nahaguruka nawe kugira ngo ye kugira ngo muririmbe mwifiringa neza cyane ibintu bigarwaye twagiye aro papa w'abana banjye uri he mwami uri he mutware uri he papa w'abana banjye mwegereye namwe bakobwa mwegereye namwe uyu ni papa w'abana banjye mwegereye namwe gusinzira byananiye gusinzira byananiye nabuze papa w'abana banjye kuko ndamukunda bakobwa mwegereye namwe uyu ni papa w'abana banjye mwegereye namwe. Okay, wonderful. None se reka nkubaza akantu gato. Usanze hari undi musore cyangwa undi mukobwa? Usanze hari undi mukobwa
uri kumwe na sheri wawe mu gitanda wakora iki bari mu buriri se bari mu buriri baryamye baryamye umva simbizi yeso sonye yeso anya no aruci niwe waruci gusa eh Yesu wenye n'umva wowe uramutse usanze vava ari kumwe n'uri musore wakora iki ko byagoranara byagoranaga gutse shabanza umuntu umwe yakukiryinyo kweri none se vava wamaze kumva warahisemo mu buzima bwa ko nta wundi musore utari kanje none se wowe njamba barera njewe nawe nawe uyu niwe musore w'ubuzima bwawe ukora ka geste kamwe konyine umugaragariza ugaragariza abakunzi b'icyogajuru TV ko umukunda cyane akantu gato hana hanga abantu bose babibone babone ko kanje ariwe mukunzi wawe babone ko kanje ariwe ubuzima bwawe babone ko kanje uri kumwita nde yitwa Kanji Chris ntago muzi wowe umwita sheri umwita be uzi Chris gusa ukorera akantu kamwe hano tu akase akantu gato nyine wakora umukunzi wawe mukunzi wawe ushobora kumusoma ushobora kumusoma ushobora kuhobera naho unarebe umuhobere ko gusoma ndabyanga umuhobere neza nyine kandi ari ugiye ngo nagusa no kumuhobera ajya muhobera gutyo ajya guhobera gutyo ntaguhobere neza kandi ngiyare kandi disoni suwo ngiyare mu bantu businzira tubanze dusinzire ngo twasinzire bikore ni usinzire nyine na kamera ma sinzira mu mutari basinzire Ara sizire se we bikore sibyo ugaragariza na babandi bose babwire ngo aca kure mujye kure cyane y'umukunzi wawe cyangwa mbabwire ngo bye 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 sizira babandi bose baza bakubwira ngo ayira ibikina bose basizire uvuga ati uyu niyo musore w'iki w'ubuzima bwanjye basi na mama mahirwe yongera kugira ubyemere basi oh ya tusabivugana ibyivi byo ubwo tuzabivanga ibyivi byo muzabivanga ubwo basi mukorera akantu ashobora kugira uke ashobora kugaragaza ko nyina ari umukunzi wawe nyina gaki akantu gato wawa noza nta kintu wakora umukunzi wawe bikagaragara ukabigaragariza abantu koko nyina gaki akushatse ama gift se eh oya ayima gift sura imura zamukorera gift nyina zamukorera gift uyu muhe neza cyane ugende neza eh nzaba nzingwa kunda brushette wenda igiti fate nk'imiti bibiri biriho ubusambi fungire muri envelope agira ngo ziriho hafungwa ndetse kubimbyiza wenda aze baba turabizi ne si wambwiye ngo uri w'inyamashe agira ngo ziriho si wambwiye ko uri uwo mu cyaro ariko ubu ngubu uri mu mugi sibyo hari umusore wegeze aza kugusuruka mwakiriza icyayi n'amandazi nje na musore nje ndeke nanu naza kunsura je kubera iki se no simpamvu bataza habura iki nonse bazi gukira gute gusura nyine bazaza igihe n'ikigera igihe n'ikigera aracyari aba duhura duhurira iyo gusa nonse mu isoko mu rusengero he hose naho ngaho muhurira eh okay byiza cyane okay reka rero tubashimire cyane ku kiganiro muduhaye turabashimiye kandi kindi ibintu byanyu mwebwe mugira ute mabikosore neza ubutanu ugaruka uzamutera rivi abyumve neza sibyo tugomba kubyumvikanaho ngo rero mugira iki dore imbogo ugira ikintu ubwira abakunzi bawe ndetse n'abakunzi b'icyogajuru TV muri rusange ngiye abakunzi banje message fona mbane ya yindi ndabakunda eh bakomeze bakore subscribe haba ku cyogajuru na dore imbogo muri rusange na dore imbogo muri rusange Kanji Chris imeze bite sawa nyuma yo gutora ivi bibikakwangira uri uyumvute gira ikintu ubwira abakunzi bawe n'abakunzi b'icyogajuru amagambo yashize ariko ntago byarangiye ko ntago byanze burundu wenda ngabanya nge burundu ariko bizakunda ubutanda bizi gisaba ntukumvikana n'iki ubwo ngubwe ikindi byo bakora ni subscribe ya bakakuremera komeza kanareba cyane ndabakunda barabizi okay ngo umugore wawe n'utamugurira brochette ngo ninzu ninyubake ubwo bizagira mubwira amategeko atatu oya brochette nazirimo we mubwira ibintu bitatu asabwa kugira ngo ubutazaze yabyubahirije bihita bigenda icya mbere ni inzu cya kabiri ni urukundo rwinshi urukundo rufite isubira icya gatatu nyine ni ukwitwara neza cyane
Okay, sawa reka tubashimire cyane abakunzi b'icyogajuru TV. Mwebwe ibiganiro byiza nakagaruka. Uyu mwaka gahunda no kuba ibintu byinshi kandi byiza. Kora subscribe kugira ngo notification yige kugeraho kugiye yaba comedy zicaho bya bino biganiro bijye bikugeraho kugiye kandi neza cyane. Turabakunda cyane.